ghetto. Neje jwa neza chane no kubwa ya magambo. Yumutwa wiki kinyisho. Avuga ngo mvuga iki kigeto dengana. Urikumwe? Mese mvuga iki nshingire ku iki kigeto dengana. Iyo ndebye uyu munezero uwo muri gira umuntu ushinga abantu imana imaze gushyira ku ibiganza byayo bakavuga bati mana turagomba kugurura umutima nka kwa kundi Zakayo yawugurura kugira ngo tukwakire bintera umunezero urasanzwe maze nkibaza mbese koko tuzabana mu ijuru nigeze ndeba nawe ukuntu baje gushagaje n'umunezero mufite aho mwicaye ndavuga nti mbese koko mana muri cya gitondo tondo cyiza tuzaba tugeze mu marembo y'ijuru aba bantu tuzaba turi kumwe ese mvuga iki ijuru tuzaba turi kumwe kingura imitima cyane murebe n'imbere tugende kingura imitima murabe n'imbere cyane murajya gutakaza imitwe ngo tutangure kumva ibyo twasigaje mu ngo ibibazo dufite ibibazo abantu benshi basigaranye bafite ahubwo ibyiyumviro byacu uno munsi tubitumbeze ku mana yo mu ijuru yesu atwakire haleluya yesu agomba kutwakira muri aya magambo meza cyane umutwe wayo uvuga ngo mvuga iki ku igihe cyondengana ndondo y'ibyabasabwe nkadondora ibya Gideoni nkadondora ibya Dawidi nkadondora n'ibya ba Sawuli n'iby'abandi n'iby'ababaye abahizi mu kwizera abo bose ngo barabitswe ikuzimu babikiwe amaraso yabo ngo ari gutaka atagamba atabaza imana yo mu ijuru ngo barindiriye ayacu agiye guseswa kugira ngo nayo nyine tuzahabwe ibyasezerano turi kumwe haleluya mana ishimwe cyane ijogajuru murabazi bamwe bamanuka mu mitaka murabazi baparakomani maze icyanteye agahinda hari umuparakomani we yari yarabikoreye igihe kirekire ari umusirikare ariko ibanga ry'iwa ry'umusirikare ritakaza ku munota wanyu tumaze igihe kirekire turi gushaka umukristo ariko ndafise agahinda ko abenshi cyane bari mu kubutakaza ku munota wa nyuma ngaho umusirikare akundana na maraya kundana nande na maraya umusirikare akaba mu itambi ariko agacika ikigo akajya kurondera maraya igihe kimwe arishungura aragenda ajya gushaka maraya aje inyuma y'ikigo arinjira maraya yamuhaye randevu kandi uwo musirikare niwe yari asanzwe aributse kuduza idarapo ry'igihugu uwo munsi mu gitondo kare ararapande unawakijanira afata ikirato cy'igisirikare arakura afata amashesheti arakura arikwande ucyuba kwa maraya afata ishati afata umukandara arawukura ari mu cyumba kwande afata za jaketi za gisirikare arakura ari mu cyumba kwande sengeri arakura byose arakura n'ingofero y'igisirikare arakura ashyira kwande amaraya mfite agahinda k'abizera benshi dushobora kuba turi kumwe hano ariko bakaba bamaze kwinjira neza neza mu cyumba kwa maraya ngaho umusirikare araryamye kwa maraya ni inzu itagira amatara murazi bwa buzu bwa maraya maze mu gitondo kare yumva ifirimbi iravuze nyafirimbi nta kindi cyashaka ko iyo firimbi ivuga kwari ukugira ngo bavuze firimbi abasirikare bose batonde maze nibatonde umusitari bamwake baduze ibendera barahagarara bose barafunga murabona ibyo abasirikare bararondera umuntu uduze idarapo baramubura
barashakisha umuntu uduze idarapo baramubura bose bavuga bagenje gute barahagaze maze wa musirikare iyo yaraye yumva ifirimbi iravuze arambara ikirato arambara amashesheti arambara ipantaro byose araheza arambara arageza gute arambara maze amaze kwambara yumva kabisa akantu neza gatarasike yabakubita mu mutwe ariko atarakambara ageze hanze akayaga karahuha abona abandi bamaze gutonda ku kigo akayaga kamaze guhuha kurumbuka asubira inyuma amaze maraya ati yewe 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 nta ngofero waboneye maraya ati kabakaba wumva ingofero aho uyikura ageze ngo akabakabe yumva karuka arimo arasirike neza nk'ingofero yabakubita ku mutwe yabageza gute akubita ku mutwe amaze kugakubita ku mutwe ariruka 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 atashika ku idarapo arahagarara ageze gute arahagarara kamanda aramwitegereza araseka afanda aramwitegereza araseka abasirikare baramwitegereza baraseka nawe arema ahagarara ku idarapo maze baramubaza bati ni iki gituma uhagaze aho ku idarapo ati eyi yewe ni icyogajuru ngiye kuduza ibendera atazi ikintu agereje gute yambaye baramubwira bati kuri iyo ngofero wambaye abanza gukubita sari kugira ngo akure ingofero bamubwira ati fata turebe agize amafate asanga yambaye ikariso y'amarayi yaba bizera muri iki gihe tumaze kwambara ikariso z'amaraya bakirisito benshi cyane tumaze gutakaza agaciro kacu ntabwo tuzi igihe aho kigeze ntituzi ko igihe turi kugisozera twiyambitse amakariso y'amarayi Imana iturinde cyane vuga iki nk'igihe cyo ntengana